Ok, iyi ni Rupaca TV ukurikiye muri kano kanya. Ndongeye ndagarutse nkugezaho ibya ya nkuru ya wa mugabo wa mupasiteri umaze gutwika umugore n'umwana, abatwikiye mu nzu ashaka kugira ngo bapfiremwo. Inkuru rero nkaba nayicukumbuye, nkaba maze kuyibona neza neza. Mwokagira Imana mwe, mwokagira Imana mwe, mutabare kuko isi irashaje. Uyu mugabo witwa Bowazi muri kino gitondo afashe umugore n'umwana bakingirana mu nzu arabatwika. Uti bapfaga iki rero? Inkuru nayizanye. Uyu mugabo Bowazi mu gitondo cy'uyu munsi azindutse ngo ajya gusenga, ariko ngo akaba yari asanzwe afitanye amakimbirane n'umugore we. Ngo amaze kugera aho yasengeraga baramuhanurira, bamubwira yuko ngo umugore we asanzwe amuca inyuma, kandi ubundi ngo yari asanzwe nawe amukeka ko ashobora kuba amuca inyuma. Arangije rero nuko umuhanzi Bowazi aza yirukanka agera mu rugo, ahita afata umugore n'umwana abashyira mu nzu, arangije arakinga arakongeza, kuko ngo yari yamaze kumenya yuko umugore babyaranye cyangwa se umwana yabyaranye n'uwo mugore we, ngo uwo mwana atari uwe, akaba aricyo yabahoraga. Abahanuzi mwakagira Imana mwe, abahanuzi, bahanuzi, mwatubabariye koko, mwatubabariye ko muri gusenya ingo z'abantu. Nicyo ngicyo rero bari gupfa, nicyo ngicyo cyari gitumye batwika. Ariko muri kano kanya ni uko uwo muntu witwa Bowazi ntabwo yabashije gucika. Bamwe bavuga ko ngo ashobora kuba yagiye, ariko nawe ngo yari ikingiranye muri ya nzu agira ngo ahiremwo. Ariko nk'uko biri kuvugwa, hari umusore w'umuturanyi bari baturanye, ngo w'umusore cyane, mbere yuko polisi ihagera yaba yaje yurira inzu, ubwo inzu yari irimo gushya akuraho ibati, ngo arangije yinjiramo abasha gutabara abantu ntibagira icyo baba. Bowazi nawe akaba yafashwe amaze gushya isura ariko atari yapfa. Ubu tuvugana ambulance iramutwaye, ambulance iramujyanye ndetse n'inzego za polisi zirayiherekeje. Nguko rero ibya ya nkuru nababwiraga, ariko ndakomeza nyibakurikiranire gatanu kuri gatanu. Izi ni incamake ndi kubaha zayo. Inkuru yo iracyahari y'uyu mugabo. Biratangaje aho umukozi w'Imana, pasiteri, umuhanzi muramuzi mu ndirimbo nyinshi, aho atinyuka agakora amabara nk'aya ngaya. Njye muri kumva nitwa Rupaca, reka mbabwire ngo ibihe byiza, abababaye mukomeze kwihangana kubw'iyi nkuru.